kugira ngo umuntu avuge ko afite ubuzima nuko aba afite umunezero urukundo ako nya nibaza ahangahe muvura gute muvura ibintu by'abantu cyangwa muvura indwara baba barwaye ubuvuzi inshuti yemwe n'amafaranga kuko ari nabemeza ko ari byose uyu murwayi Peter yakubwiye ko afite cye kibazo ni muganga nde wamwakiriye dukeneye ubuzima buzira umuze kugira ngo inzozi zacu zibe impamo ibi byose rero ntibyagerwaho ugomba guhuza uriya murwayi n'inzego zibishinzwe bakumva ikibazo cye hakigaragara abangavu baterwa inda hakaba nubwo abazi bateye bahishirwa uruhare rwa buri wese rurakenewe muri uru rugamba filime y'uruhererekane Dr. Love ni inkuru y'ubuvuzi n'urukundo yikurikire kuri channel ya YouTube Dr. Love series